ni cyo kintu cyambabaje. None ikindi kintu cyambabaje muri byo, ngiye kubona mbona na kamera irahari, kandi waje wigize umuntu ukeneye inzi wanjye. Wowe waje ununguye ko waje wabiteguye ibyo wari urimo, unyereka ko nahindukiye mpindukira na kamera zihari. Wowe ibyo bintu byagushimisha bije mu rugo rwawe? Ariko ntabwo narinje nk'intumwa yakwicwa, narinje nk'intumwa y'amahoro. Ahubwo wagize amahirwe mba nakunigiye mwaziriya ntebe. Umujinya nari mfite. Ese uravuga unyishe ngapfira mu nzu yawe, ibyo ntabwo ari gufunga. Ibyo wananiraga byose kabukoze. Oke bari kumfunga ariko wari kuba winjiye nk'igisambo. Ariko sindicyo. Nyine nuri icyo ariko nari kuvuga ko waje mu rwego rwo kunyiba. Ba nyir'inzu cyangwa n'abagore baba bafite abana batari ababo, isaha n'isaha, tureke n'abana batari ababo. Wenda isaha n'isaha kuba wagira amakenga, umukozi wawe akakwibira umwana, tujya twumva impfu za hato na hato yapanze na buri kimwe. Hari abantu ejo bishe umugabo bavuze ko yishe umugore, ko nyuma tumva uburyo yatanze amafaranga kugira ngo bice umugore we. Ntabwo wagira amakenga y'umuntu upfuye kuza iwawe akubaza inzu, kubera ko gira ngo niba utajishoje neza nta mukomisiyoneri cyangwa nta muntu ushaka inzu bahakaremo ngo yicare, uragira ukamwereka inzu kandi nawe wanyeretse. Impamvu ni uko wambwiye ngo ni ngoye karibu, wambwiye ngo mpereza karibu ninjire, ndakubwiye ngira nta kibazo, unsaba amazi yo kunywa, kuko amazi ntawe uyima umuntu rwose pe. Nicyo kintu cyatumye mvuga ati reka mwicare unywa amazi utuje, ko nk'umuntu w'umugabo nkawe kameme ntabwo najya guha amazi ngo yanywe uhagaze, ntabwo naba mwubashye rwose. Indirimbo yitwa ngo tinya umuntu, ngo uwo muntu ngo wewe ntazagushuke. Nyine wanyihishemo ngo dore nta nshuti nta n'imwe yo kwizera. Wanyihishemo, niyo mpamvu byagenze gutyo rwose pe. Kuri wowe ugira inshuti? Ndazifite cyane nyinshi. Umugabo mufata nk'inshuti yawe ya danje, nawe akagufata nk'inshuti yawe cyane, ko muba musangiye ubuzima. Ntabwo ashobora kwihinduka nk'ibicu. Nyine umuntu arahinduka, ariko iyo muri mu buzima bwiza muba mukundanye rwose. Ariko kuba umusaza yaje nkabona ko ngo sindi bugende bikarangira umwana amujyanye nkameza umusaza Samata akajyana umwana we mukarwana, bigeze kuri uriya rwego ngungutse iki? Uzi nk'uriya musaza Samata mubonye n'uriya mwana, ariko nubwo byanarangiriye hariya. Ego ko Nyagasani ntabwo uriya mwana w'umuhungu, ntabwo sinanamenya ko ari na musaza wa Samata wanamujyanye. Niki cyabimbwira ko ari we? Namujyanye namuhereza nyina namushogoshera. Nyine ni ukubwira ngiye Samata namwirutseho, umwana arangije amuhereza umusore aramujyana. Ntabwo umva sindava kwizimana n'isaha ninjye nawe. Samata hari aho tuzahurira tukaganira, none umunsi ushaka kumusanga cyangwa n'ahandi tukaganira. Gusa byagwariye isomo, urabwira iki se umwana ku mwana yajyaho, kandi hari ubuyobozi n'ibiki. Reka nkubwire kuvuga ngo Samata yakuye umwana mu rugo, ntabwo nkubwira ko Samata yamukuye mu rugi wanjye, kuko yaje ngo njye nawe turi babiri turwane ngo umwana munkureho. Nuko yagize abo yifashisha, nawe yabisa ngo yaje ari wenyine, nari kugira mukubita birisere, ariko n'ubundi nanamukubise nubwo yamujyanye, ntabwo byarangiye. Akakubwira ati bankubita umugore wasubiza iki? Yansanze mu rugo iwanjye, rero nasanze iwe se. Ese yakubwira ati iyo ureka kumukubita byari atwaye umwana we, wenda kuba narakubikije amafaranga cyangwa kubitsa wenda ibanga rikajya hanze, akakubwira ati kubera icyo yabikoze. Iyo umuntu aje agusanga iwawe, abyumvise, akaza gusatira kwereka ko aje kurwana, nawe ugomba kwirwanaho. Uko nta nubwo yaje ngo tugirane n'ikiganiro uvuga ati Samata umwana ndamugwa cyangwa iki, we yaje ari kuri fa yo kurwana nanjye. Kandi nanjye rero ntabwo noroshye rwose pe. Umva nanjye ndiyaminiya rwose, ntabwo byavamo. Bimbaza nabibona. Ntabwo byavamo, kunsuzugurira iwanjye ntabwo byavamo. Uramutse se agiye gukoreka bati nagiye gufata umwana wanjye nubwo namwinjiye mu rugo, akayakoresha ikintu cyo kuvuga ati ngewe nazize ubusanye mfata umwana wanjye, nk'uko abantu bagiye bavuga byinshi bitandukanye, bati ngewe nazize gukubitwa no gukomeretswa. Ubuyobozi bwaguhamagara, wasobanura iki? Ko namukubise se agakoromeka?
Samantha wamukubise ararira induzi nyine yarize ni Abantu kabikora ikigo njye. gikirira kuriya kandi kitazi no kurera umwana ako kantu bigatambika hoya iyo abana bafite ubwenge yaba afite n'ubumuntu bw'umwana wese ibyo nyine kwabo wenda bimaze kumujyamo yagombaga no kujya gutanga n'ikirego muri RIB bakamamagara nk'isobanura akajya yabona umwana neza ariko nubwo yamutwaye ntago yamukuye mu maboko yanjye ngo amunkuremo si winjiye mu nzu umwana ukamutwara namugiye ko nandi umubyeyi nyine uri umubyeyi si wamujyanye umunyibye kubera nko ntabwo namukubye niyo mpamvu nazanye kamera kuri amujyanye nk'uri umwiba kuko ntabwo nigeze nkubwira ngo fata umwana umujyane ye nibambaza ngo kujya bajyanye umwana wenda uramutse ugiye kundega ngiye navuga yuko nari kubona nyina w'umwana namujyanye ngiye nyine kandi umwana arahari nakubwiye ngo iyi saha n'umunota Samantha arye nanjye ndye ntabwo birarangira kandi wasanga wanamuroga ufite n'ibirozi sho yawe usibye nk'ibyo sinabikora ariko cyane njye nawe nta mahoro azagira umwana arwaye bigenze bite kariyo nkuni nimenya ahantu ataha none umva nzana wese yansanze iwanjye nanjye nzamusangiwe ese ibyawe na Samantha bizarangira iki ibyo na Samantha bizarangira kuko ubu nabonye ko ari urugamba rutangiye ahubwo ibyatambutse byari byoroshye ubu nibwo bigiye gukara kuriya mwana yajyanye njya mugabo yarambwiye ati aho kugira ngo umwana abure mw'iyi nzu nawe wagenda rero kugira ngo ngewe mbure umugabo Samantha uriya mwana ahubwo ni njye nawe umaranye kingana iki umugabo wawe tugiye kumarana amezi 7 ukaba utaratwite ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa ngo bimbaze Samantha ntabyara ubona umugore nkanjye nawe ukuntu ukunze uriya mwana cyane kuko nyagasani ukabona umugore nkanjye nta mwana ntabwo mbizi simvuye ngo nyamivumbi kumuvumba ntawamenya njyewe ndabyara tugaruke muri komanteri zo wabonye muri ibiganiro n'izo ugiye kwakira ubu ngubu hari abagiye bagucira imanza zigiye zitandukanye hari n'abagiye bavuga ati kiriya kigore gifunge uriya mugore abambwe uriya mugore bigende bite komateri wungutsemo iki wahombye iki mu byo wenda no kuva komateri wungutseho iki cyangwa ni igiki cyatumye umutima wawe uhora utera kubera n'ibyo abantu bandikagamo komateri baranutse cyane baranuka ngo ndi ikigome ngo nibyo umwana w'abandi bigenda gutya ariko ni ukuri nta bugome mfitiye uriya mwana ndamukunda uriya mwana mama we naramumenye urumva kuko nyine umugabo tubana ntabwo yarambwiye kuri Samantha ahari ariko nyuma aza kubimbwira ngo yo kuvuga ngo uriya mwana kuba yarari mu rugo rwanjye nta mutima mubi mufitiye uriya mwana rwose pe kwa kundi bavuga ngo ushaka ngo urusha nyina w'umwana imbabazi abashaka kumurya njyewe ntabwo uriya mwana navuga ngo wenda yarabayeho nabi uriya mwana namwitagaho buri kimwe cyose nkakimukorera imbuto byose akabibona kuko uriya mwana ukuntu yaje muri uriya rugo wabonaga nta buzima afite nkayavuga ati kangerageze mfate umwana w'umugabo neza none se nimba ese umwana ataratangaga iposho ahima umugore kubera amakimbirane bafitanye mu rugo rwabo wumvaga umwana yabaho neza gute ntase afite amwitaho urumva ahubwo papa uriya mwana aramukunda akunda uriya mwana cyane pe nawe yaramunzanye arambwira ati uyu mwana ndamuzanye mw'uru rugo uyu mwana nagira icyo abona uzakirengera niyo komantere wasomye mu biganiro by'abitambuka zikuvuga nabi utishimiye nyine ko bambwiye ati kiriya kigore ni ikigore kibi ati ntabwo kibyara ntikigira iki gusa nanjye nyine kuvuga ngo ntabwo mbyara nanjye narabyaye mfite umwana wenda ni uko umugabo wanjye nyine nawe ntabwo abizi ko umwana wanjye ni na mukuru ariko arabimenya arabivuze nyine kuba yabimenya nta kintu bitwaye kuko nawe namenye ko nawe yabyaye kandi umwana we namureraga nanjye mfite umwana ubumuntu bw'umwana ndabizi n'agaciro k'umwana ndakazi kuba uriya mwana yararize akagira amarira menshi cyane mo hariya ni uko yarabonye mama we kandi nawe urabizi ko iyo umwana abonye nyina rwose ntabwo yabura kutarira
kuki atakubonye wengarire ese yari kurira gute kandi nari mama we nyine yabonaga kandi ari mubana mu buzima busanzwe nyine yabonaga ko murera ariko azi ko bura na mwana uyoberwa nyine bamwe n'umusiramu ngo ndabona inzito kuzide maji umva nta mwana uyoberwa nyine amaraso ni amaraso yo kurenza amazi niyo mpamvu nyina rero yamuharaniraga mu giswahili baravuga ngo ishara ya kuku haizuru kumweo ishara ya kuku haizuru kumweo ziri kumwe ntago umwana yagukunda kurusha nyina ntago bibaho niyo wamurera akagira imyaka ingahe yari yo yose n'ubundi agatima ka nyina gashobora kubura dusoza wenda aricyo hari ibintu ngiye kukubwira wenda twasorezaho ubwo ibyo ngiye kubwira cya mbere ndagira ngo ugire inama abagore badaha agaciro abagabo babo badaha agaciro abana babo nanone ugira inama abakobwa cyangwa abadamu babyara abana bakihekura. ibyo icya mbere na mbere nakubwiye ati nimba ukundanye n'umuntu kugira ngo umwerere nyine abone imbuto yawe. Ikintu cya mbere mu buzima kizamura urukundo hagati y'umugore n'umugabo ni ukubwizanya ukuri no kubahana. Iyo ikintu cyo kutubana kitarimo cyangwa kubwizanya ukuri ntabwo urugo rwubakwa. Icyo bintu rero ku bakobwa rero cyangwa ku badamu bihekura ubuzima bihekura ubuzima bw'abana babo, kuvuga ngo umukobwa yatwaye inda ayikuyemo nta bumuntu aba afite tangaye abya mwana muteye muri wese ko icyo gihe nta bumuntu aba afite muri we. Abantu bakora ibyo ngibyo urababwira iki? Umva usibye gusenga rwose pe naho icyo kintu rwose se n'igihe unayikuramo ikanakwica. Ariko njye numva uyikuyemo wenda Imana imbabarire, ubishaka nyakubishaka yaguhitana Imana imbabarire, cyangwa wabyara umwana ukamuta muri wese banumva Imana yakuvana kuzi kuko nawe uba wishe umuntu nubwo wenda nabyifuza, ariko mba numva icyo bita ubunyamaswa mu bantu bukiriho. Icyo nagira abakobwa kugira ngo bitware inda utateguye waboneza urubyaro kuko nabwo ari igihe umwana avuka kavukira mu bibazo ugasanga victime y'uwo mwakundanye, mbese victime yanyu umwana abigendeyemo, wowe urari gushwana n'umugabo nawe gutyo umwana ugasanga nta musimama afite. Urumva rero kubyara umwana utateguye akaza aje mu bibazo gusa wakwerekeza urubyaro. Hanyuma ku ruhande rw'abagabo badaha agaciro abagore babo n'abana babyaye babwira iki? Uri umugabo udaha agaciro umugore we nta rukundo aba amufitiye rwose pe. Ntabwo umugore yakubyarira rimwe kabiri gatatu ngo nurangiza umufata ukuntu muba mufitanye igihango gikomeye cyane. Reka twisoreze abadukurikiye, ubwo mwabyumvise muri komante murabyumva neza, ariko ngiye cyo nasorezaho nuko navuga ngo rero uwawe wahirwe ukagera n'umuntu waza akavuga ati nabonye ugira ubuntu ugira ishyaka ku mwana cyangwa ku mwana utari uwawe inderera azakugane. Erega nakubwiye ngo kurera umwana ntabwo ari ngombwa ngo kurera wowe wabyaye wowe bonyine, ushobora no kurera n'umwana w'umuturanyi yaranagiye kandi ukamurera umwana agakura akamera neza, ukamuha uburere buzima. Umva none reka nkubwire, wari uzi ko ariho umuntu urera umwana akarushana nubwo bavuga ngo ntawe urusha nyina w'umwana impuhwe, n'urusha nyina w'umwana impuhwe aba ashaka kumurya, ariko hariho umuntu ushaka kukurerera umwana agakura neza kandi agakurana n'ikinyabupfura. Si ngombwa ngo umuntu yarerwa na nyina wamubyaye cyangwa ikihoya. Ibyo tuganira cyo mva nakubajije cyangwa wowe warenzaho mu byo utekereza mu mutima wawe? Njye uko twaganiye nuko twatangiye nakubwiye ko kuba nicaye hano nakubashye, ariko nakubwiye ngo Samantha arya ndye ibizakurikiraho nyuma yaha umva noneho ntabwo ni umuriro. Nakwifuriza kubireka? Ntabwo nabireka. Ntabwo umugabo yazaza ngo asaga umwana atari mu rugo ngo bivemo. Utamubona azaboneka.
nzamusanga niwe. umugabo azamenye nyina w'umwana ajya kumureba cyangwa bitagenda neza bikemura. Yego ko nyagasani. Cyakora umugabo naba yaje mbere y'uko wenda njya kwa Samantha nkabimubwira akabyakira nta kibazo, ariko mu gihe ataraza ibikurikiye inyuma y'ibi ngibi Samantha azabibona. Tubashimire mwese mwema dukurikiye ibiganiro bigiye bitandukanye, ubwo Uwiteka barebe icyoroshye mujye muri komanteri no mubyeyi azazisoma, ariko icyo nakwifuriza mubyeyi nka Samantha nuko bose bagomba gutuza. Munyemerere ngiye kujya kwa Samantha cyo duhurira hano, kuko nubwo no mudamu agiye kugenda aramusobanurira na Samantha hano byamurira. Imana barinde, cyo tubasaba subscribe ndetse like, share ndetse na comment, mutubwire twebwe izo zose ntabwo tuzisiba tuzirekeramo. Amajwi n'amashusho nari kumwe na Cyubahiro mukurikiye Nashya TV n'ibiganiro byose bitandukanye. Ciao ciao.